kugura umukinnyi hagati mu kibuga. Enzo Fernandez rero n'umwe mu beza bari ku mugane burayi banashoboka. We none ufite n'ubushake nico nyitwe tumubona ari Madrid yabagiye no kuharebera nejo ndira kuharebera imikino ya tennis yari iri kubera muri Santiago Bernabeu n'umukinyo ujya haba inshuro nyinshi. Ibyo wenda bishaka bidahuye nuko yemaragara n'ikipe ariko bigaragaza ko ndana umujyi wa Madrid uretse kuba yajya no kwakina so byoroshye. Ariko nanone ku isoko ry'igura n'igurisha nekereza ko nge mbere na mbere babonye ndi mahirwe Chelsea yo kumugurisha kuri aya mafaranga batayitesha kubera ko miliyoni 120 ku mukinnyi nka Enzo Fernandez na mafaranga meza. Akiza kuri miliyoni 100 twabonaga ari bikabije kuvana umukinnyi muri Benfica kumugura amafaranga nkayo ngayo, ariko uburyo y'improvinze mu gihe cyo muri Chelsea ubona ko iyi range y'amafaranga tugenje na isoko ry'igura n'igurisha rigeze. Ntekereza ko Chelsea yabayungutse igize Amerika mugura kuri Real Madrid nayo ntekereza ko yabonye umukinnyi mwiza. Icyakora nge mbona yuko imirimo akora Jude Bellingham mundi yari kwihabwa. Jude Bellingham amazubundi ntahita agira sezo ya mbere yo gutsinda ibitego byinshi yo kwisanga muri box inshuro nyinshi bigatuma akunda gukinira imbere cyane. Ubundi nimero 8 ahantu nk'ari yari kwakina kandi mbona ifite ubushobozi akanakira neza, ariko nyine babonye Enzo Fernandez rero umukinnyi mubi kumubona ku isoko. Icyakora cyo ntekereza ko Chelsea akakaye igiye kujya mu rugamba rwo kureba nimba yagumana umukinnyi. Ntago Xabi Alonso aravuga nimba ari umukinnyi afite muri projet, ariko na miliyoni 120 zije ku ikipe nka Chelsea ntekereza ko utazitesha kugira ngo murekure. No, ikindi bari navuga ngo bari force kumurekura bitewe na ikipe ya Chelsea izabihagaze umwaka utawe w'imikino. Kuri sezo eshatu uyu mugabo Enzo abaye mu ikipe ya Chelsea na ushidikanya ko harimo improvement kucyo imibare yagiye agaragaza sezo par sezo. Ikindi by'umwihariko uyu mwaka w'imikino nubwo tuvuga ngo ni Chelsea aragize umwaka mwiza, ariko bwa bwiza bwa Enzo urabona mu kibuga. Tuvuga wenda irekotse ikipe nka Real, usibye ko bisa nkaho bikomeye kuvuga ngo ikipe nka Real irifuza umukinnyi nka Enzo nawe aragaragaza kwifuza kwerekeza mu ikipe ya Real ngo birananirana. N'ikipe ya Man City iravuga ko itekereza uyu mugabo yuko aramutse yaje Manchester byari byiza cyane agasohoka mu ikipe ya Chelsea. So Chelsea ko icyo igomba kwiga cyangwa se kureba mu by'ukuri ni ukureba ngo ahubwo turamutanga he kuko twakira ibingana biti. Nawe ndivuga ko bagumana Enzo byo bisa nkaho bikomeye kuko by'ubwabyo nka biriya bihano yafatiwe. Sometimes wenda bakinago babonaho kuvugira kugira ngo bavuge ibiri mu mutima wabo, ariko nyeka katishima ibyo Chelsea yamugaragarije. Icyambere niba ari ukuvuga ibijyanye na transfer, icyo mvuga ko wenda asa nk'uwanarenganye Marco Kurere yavuze bibi kumurusha kandi mu gihe kimwe, ariko bahana Enzo Fernandez gusa Marco Kurere ntibamuhana. Icyo kiba kimwe. Ikindi bisa nkaho projet ya Chelsea kuri aba bakinnyi nk'aba ngaba bakunda ibikombe bya bindi Kurere yavugaga ishobora no kuzasabwa n'abakinnyi benshi nk'aba bari ku rwego rw'aba ngaba gusohoka, abo ba Enzo Fernandez, abo ba Marco Kurere. Nyine bano bakinnyi ubona baba bafite inyota z'ibitego kurusha kuba kuryoherwa no kuba bari muri equipe gusa nka Chelsea. Icyo nacyo kikaba ikindi. Aho hombi rero Enzo Fernandez arimo ni umukinnyi watwaye igikombe cy'isi. Igikombe cy'isi nicyo gikombe cya nyuma kibaho kiryoshye kiruta ibindi byose. Arabizi kandi yagitwaye ari mutoya, kiranamugurisha muri Chelsea nibyo. Ariko iyo urebye aho Chelsea yerekeza ukareba ibyo irimo iragerageza gukora, ntabwo ari ibintu wavuga ngo uretse gutungurana, ariko ntabwo ari projet wavuga ngo nyuma y'imyaka 3 yaba yatwaye igikombe. Biragoye. Icya kabiri kinaremereye cyane ni irimo iramushaka cyangwa se zirimo ziramushaka. Real Madrid regardless y'umusaruro mubi igira cyangwa se imaze sezo ebyiri ifite,
ariko ni ekipe siritu ku bakinnyi b'abaratino bakunda igihugu cya Espagne, aya ma ekipe ya FC Barcelone na Barcelona na Real Madrid barazikunda cyane, ururimi ruraborohera, usanga imirire n'imyemerere byose biba ari bimwe hafi 100%, nibyo mvuga nyine, usanga imibereho imeze nk'iyabo. Espagne nubwo ari igihugu kiri mu Burayi ariko akenshi bavuga ko kibaho nk'igihugu cyo muri Amerika y'Epfo burya, niyo mpamvu ubona ubuzima bw'abari abantu biborohera cyane guhita bisangamo, icyo kikaba ikindi. Noneho rero nka Real Madrid nayo ukabona ko mu kibuga n'umukinnyi ikeneye umukinnyi uri buze kwihutisha ikintu cy'amatransition, bwa buryo bwo guhindura niba barekipeye umupira bari ku izamu ryabo kugira ngo uhite ugera imbere kuri ba Vinicius Junior na Bamba wenda batari bakagarutse, umupira uraza kwihuta gute? Ntabwo igikeneye umuntu uri buze gushorera umupira akawutwara ngo ubasangisheyo, oya, ahubwo mu buryo bwabo bw'imikinire bakaba bakeneye umuntu cyane ushobora gutuma umupira, ushobora gukora umupira, ushobora kwerimina nk'abakinnyi nka 6 cyangwa se 7 ukagera kuri ba bakinnyi byibura bafungiye ku murongo ugabanyamo ikibuga kabiri kugira ngo bave mu kudefanda bahita bajya mu kwataka mu buryo bworoshye, kandi bafite abakinnyi bafite speed, yaba Kylian Mbappe no umukinnyi wihuta birazwi, yaba Vinicius Junior no umukinnyi wihuta birazwi. Vini nabonye karavuga ngo Mbappe no umukinnyi w'igitangaza, umukinnyi ushobora gutsinda ibitego 3 kuri finali, umukinnyi ufite igikombe cy'isi. Ati ikitugora gusa nuko ntabwo turabona uburyo bwiza bwo guhuza, ariko twizeye ko mu minsi ya vuba bizakunda. Babonye rero umukinnyi nka Enzo Fernandez inyuma yabo uri buze kubafasha kwihutisha umupira muri ubwo buryo, byaba ari byiza cyane kuri ayo mapasi. Kandi burya ni umukinnyi ukinira ku mpande zombi, ushobora gusaba umupira ibumoso agasaba umupira iburyo, hombi bijyanye n'uburyo amaguru ye yombi asa nkaho ayakinisha. Donc bakeneye ya profile Toni Kroos mu mikinire ikipe ya Real Madrid idatindana umupira muri possession, iwutindana igeze ku izamu. Mbona Enzo Fernandez yaba umukinnyi mwiza cyane wakuzuza icyo ikipe ya Real Madrid irimo irabura muri ino minsi. Ariko noneho ikindi nanone Benjamin ni izina kibaba baguzi, World Cup winner Umunya-Argentine uzaba urongoye projet kurikiyeho nyuma ya Messi. Ni umukinnyi ukiri muto, izina rinini nyine, kwa kundi tuvuga ngo ekipe ya Real Madrid ni ekipe igira itunga n'ama brand, izina rinini nyine. Enzo Fernandez kuza muri Chelsea yabaye umukinnyi ukina, umukinnyi uvugwa, rimwe na rimwe bambaraga brassard y'ikipe ya Chelsea naka kenshi kuko isi James yabaga adahari, gutwara igikombe cy'isi, kuza gutwara igikombe cy'isi cy'amaklebe tena rimwe ekipe ya Chelsea. Ni umukinnyi, ni izina rimaze kuba rinini cyane, kandi noneho ukinira igihugu kiremereye, ntabwo ari Turukiya, ntabwo ari umuntu wo muri za Sweden, ni igihugu nka Argentine kiremereye mu mupira w'amaguru. Nta mufana w'ikipe uba wumva yifuza ko umukinnyi we yavugwa muri Real Madrid, kuko biba bikomeye Real Madrid kwifuza kenshi bifata uburyo bwinshi, n'igihe bisanga nawe ushaka, n'igihe usanga rwose ufite n'imbaraga nyinshi kugukura aho uherereye. Ni umwe mu bakinnyi navuga umutoza wese muri Chelsea akifuza kubakiraho projet ye, nk'uko nguko ibihindura abatoza noneho ugasanga n'uyu ngo yaragiye, biba bigiye gufata ikindi gihe kongera kuba wabona umukinnyi nk'uyu. Kurikije uko amakipe agenda yiyubaka, uko arwanira abakinnyi ubu ngubu biracyasaba imbaraga nyinshi cyane kuri